Inshuti zanjye bene data, abantu munkurikira ubwa mbere, mwese ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kandi mbifuriza amahoro n'imigisha biva ku Mana data twese, ngo bikomeze kwa kuri mwe mwese ndetse n'abanyu bose. Aho muherereye hirya no hino mu mpande z'isi. Ikaze rero aho nanone tujye kuganira ku ijambo ry'Imana. Mbere ko tuganira, reka tubanze twiragize Imana. Uwiteka Imana dukunda tuherengeye mu ijuru. Tugushimiye urukundo dukunda, tugushimiye imbabazi uhora utugerera, tugushimiye imigisha udahwema kuduha, tugushimiye uburinzi n'ubudahangarwa byawe udahwema kubana natwe uko bikeye n'uko bwije, ikuzo no guhimbazwa n'ibi byawe Data. Tugushimiye kandi aka kanya keza utwemere ko tuganira ku ijambo ryawe. Wugurura imitima yacu kugira ngo yihutire kumva ijambo ryawe, maze turibikire imitima yacu kutagucumuraho. Ngaho twohereza umwuka wawe wera azabane natwe kandi dusobanurire. Duheje Satani ingabo z'umwijima, turaritse amamarayika bawe ngo ubururuke kubana natwe no kuturinda. Hamwe n'ibyo tutegereje ntekerezo kandi ari ingenzi, tubisenze kandi tubyingingiye, twizere kubiduhera ubuntu. Urakoze Data. Amen. Abakobwa n'abagore, ndabasuhuje mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Muraho neza. Uyu munsi nimwe tugiye kuganira cyane cyane, ariko bitavuze ko n'abasaza bacu cyangwa ababyeyi batakumviraho, kubera ko Satani ari kwinjiza ibibi mu rugo, mu itorero, yifashishije bamwe muri twe. Mu rugo bitameze neza, no mu itorero ntibyamera neza, nta n'ubwo ryakomera ndetse na Leta. Kandi bitewe n'ibihe bikomeye dusohoyemo, biri kumworohera. Ndavuga umushukanyi gusohoza imwe mu migambi ye mubishe muri iyi minsi ari gukoresha kwifuza. Birasanzwe ko abakobwa n'abagore iyo tubonye ibintu bishya byadutse byiza, tubaza aho byavuye kugira ngo natwe tuzabishake ndetse tube twanabitunge iwacu. Kuba bafite ababyeyi bihuta bajya kubamenyesha ibyo babonye kwa runaka, banabasaba ko nabo babigurirwa. Iyo bitabonetse mu rugo haba umwuka mubi. Ku bagore bafite abagabo nabo batuza ari uko basabye abagabo kubagurira bimwe babonye kwa runaka cyangwa se babonanye runaka. Iyo abagabo badafite ubushobozi bahuzwa ku nkeke, amahoro n'ibyishimo bigatangira gukendera mu rugo. Kwifuza kugira ibintu nk'ibya runaka, kwifuza kubaho nka runaka, gushaka kugera nk'aho runaka ageze, bitumye kandi benshi bagurisha imibiri yabo ngo batunge ibyo imitima yabo yifuza, bahazirari ryabo. Bitumye benshi baba imbata z'umwanzi kugira ngo bagere ku byo bashaka, babeho nka runaka. Nyamara tuzirikana amagambo ari muri Yeremiya igice cya 17 umurongo wa 9, ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana. Nuko nimutyo twirinde, ahubwo ibyo dushaka byose bimenywe n'Imana. Kwifuza rero ntibyagarukiye mu rugo, mu nzira ndetse no mu kazi gusa, ahubwo byageze no mu itorero, aho umuntu areba mugenzi we, akareba umushumba we cyangwa undi muntu uwo ari we wese, akifuza kumera nka we, gusa na we, kwambara nka we, kubaho imibereho nk'iye, akifuza gutunga nk'ibyo atunze, nyamara atazi uburyo yabibonyemo n'inzira byaciyemo, atazi yewe n'uwo muntu ninde. Muri ubu buryo kandi benshi bari gukururwa n'impano zitangirwa mu madini amwe n'amwe. Amazu menshi yuzuyemo ubutunzi bwo gukiranirwa kandi benshi ntabwo babizi. Kuva igice cya 20:17 haratubwira ngo ntukifuze. Tuzirikane ko kwifuza ariko kwatumye Lusiferi yigomeka ku Mana, bigatuma acibwa mu ijuru. Ubu ntacyemerewe gusubirayo, ahubwo arindiriye guhanwa cyangwa se arindirijwe guhanwa. Atemerewe gusubira, ntawifuriza kuzahakandagira. Niyo mpamvu ari gukuza kwifuza kubamwugururira umutima. Ariko kandi uyu munsi njye namwe tubasha guhamba kamere yo kwifuza kubwo gufashwa n'Imana, maze imitima yacu tukayugururira Kristo, kuko umutima tuyemo uwo ruharanira gukora ibitunganira Imana kandi bikayinezeza.
Mu kwa karindwi neretswe umugore munini wari utwite uyu mugore ni umudivantiste w'umunsi wa karindwi yari yambaye imyenda nari buvugeho ahagaze mu ruhame rw'abagore benshi n'abakobwa ahagarara ku cyasaga n'uruhimbi afite mikrofone mu ntoki mu byishimo byinshi avuga ko atewe ishema no kuba yambaye imyenda ya Apotre Mignone impamvu yamuteye kuvuga ibyo ni ubutunzi bw'ibigaragara yagezeho umwanya wose yamaze avuga ntiyigeze abwira baraho imirimo Imana ikora ubutumwa bwo kwihana no kuva mu byaha cyangwa bavuga ko Kristo ari hafi kugaruka ngo bitegure cyangwa se ngo abigishe kwitondera amategeko y'Imana no kuyakomeza ahubwo yibanze kuri uwo mwambaro na nyirawo kandi ashishikariza n'abari bamuteze amatwi kuwambara no kuzawambara zirikana nanjye nzirikane ko igicumuro cy'umuntu umwe amahitamo mabi y'umuntu umwe byazanye isi yose n'abaturage bayo umuvumo kugera uyu munsi bizaturinda gushigukira no gukururwa n'ibigaragara byateguriwe kuturimbura nk'uko inzoka yagenje Eva ariko Adamu bikaba amahitamo umwambaro twarabibonye ko ari imico ikibazo kibazwa twese mbese birakwiye ko imico y'abantu isingizwa cyangwa se birakwiye kwambara imico y'abantu tukayisimbuza imico ya Kristo kandi se birakwiye ko dusingiza ibyaremwe aho gusingiza umuremyi oya ntibikabeho bagenzi banjye mbese umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi ni yakubugingo bwe ni kuwite kabaza amagambo ari muri Mariko igice cya 8 umurongo wa 36 ngo mbese umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi ni yakubugingo bwe ngo benshi turi kwishimira ubutumwa bw'amahoro ubuntu turi gukurikira hari ubutunzi ahari ubuhanuzi buvuga ko tuzabona ubutunzi tuzabona abagabo cyangwa se abagore visa kubaho neza indwara zikize ubuzima buzahinduka bwiza maze imitsima benshi bagaburiwe igatuma basubirayo nyamara ibi byose Imana iziko tubikeneye kuko abisi babitunze ariko kandi yadusezeraniye kubiduha inyongera mbese ni kuki deseri bya byo kurya biribwa nyuma y'andi mafunguro turi kubisimbuza ibyo kurya by'ibanze bikomeza kandi bigatunga umubiri erega iyo twabanje kurya deseri bitewe n'isukari cyangwa uburyohere bwayo ntituba tugifite apeti cyangwa se ubushake bwo kurya ifunguro ryiza ry'ingirakamaro ibi twabigereranya n'uko benshi turi guharanira cyane kandi tugashaka kubona ibyo Yesu yatubwiye kuzahabwa nk'inyongera aho gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ari byo byangombwa Matayo igice cya 6 umurongo wa 33 ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo nibwo ibyo byose muzabyongererwa umwambaro imico Petero yahuguriye abagore bizera kwirinda mu biganiro bagira no kudakabya mu myambarire no mu myifatire ye Petero wa mbere igice cya 3 duhere ku murongo wa 3 tugere ku wa 4 haravuga ngo umurimbo wanyu we kubu inyuma wo kuba umusatsi cyangwa uwo kwambara izahabu cyangwa uwo gukanisha imyenda ahubwo ubu w'imbere uhishwe mu mutima umurimbo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro ari wo w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana iki cyigisho kirareba abizera twese kandi bo mu bihe byose ntabwo ari abo mu gihe cya Petero gusa kandi Matayo igice cya 7 umurongo wa 20 akavuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo imbuto twera nizo zitumenyekanisha umurimbo w'imbere urangwa n'umwuka wo kwiyoroshya no gutuza n'uw'igiciro gihebuje mu mibereho y'umukristo nyakuri umurimbo w'inyuma iteka ubujyaniranya n'amahoro no gutungana by'imbere mu mutima Kristo yaravuze ati umuntu nashaka kunkurikira yiyange yikorera umusaraba we ankurikire aya magambo ari muri Matayo igice cya 16 umurongo wa 24
kwiyanga no kwitanga bizaranga imibereho ya Gikristo. Igihamya cy'uko ibyo umuntu ashyira imbere byahindutse kizagaragarira mu myambarire y'abantu bose bagendera mu nzira yaharuriwe abacunguwe n'Uwiteka. Birakwiriye gukunda ibyiza no kubyifuza, ariko Imana yifuza ko dukunda kandi tugashaka ubwiza burutaho ari bwo butangirika. Nta murimbo w'inyuma ushobora kugereranywa mu gaciro cyangwa ubwiza n'umutima w'ubugwaneza n'amahoro. Imyenda y'ibitare myiza yera kandi itanduye iyabera bo ku isi bose bazambara, ibyahishuwe igice cya 9 umurongo wa 4. Uyu mwambaro uzatuma bagaragara neza kandi bagira igikundiro, hanyuma uzababera ikimenyetso kibahesha kwinjira mu bwami bw'umwami. Isezerano rye niri ngo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye, byahishuwe igice cya 3 umurongo wa 4. Muri iyi minsi ya kaga ntabwo tugomba kwemera ikintu cyose abantu batuzanira bavuga ko ari ukuri. Igihe bavuga ko ari abigishwa bakomoka ku Mana baza aho turi bavuga ko bafite ubutumwa bukomoka ku Mana, birakwiriye kubazanya ubushishozi tuti ni mu buhe buryo twamenya ko ari ukuri. Yesu yatubwiye ko n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bakayobya benshi, Mathayo 25:11. Nyamara ntabwo dukwiriye kuyobywa, kuko ijambo ry'Imana riduha igipimo tuzashobora kumenyeraho ukuri uko ariko. Yesaya igice cya 8:20, umuhanuzi yaravuze ati nimusanga amategeko y'Imana n'ibihamya nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Uhereye kuri aya magambo rero biragaragara ko tugomba kuba abigishwa b'abanyamuhati ba Bibiliya kugira ngo tubashe kumenya igihuje n'amategeko n'ibihamya Imana. Nta yindi mikorere twaboneramo amahoro. Yesu aravuga ati mwirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri basa n'intama ariko imbere ari amasega aryana, muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma isi no ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Ni uko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi, kandi igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi, kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza. Igiti cyose kitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Mathayo 7:15-19. Reka dusoze n'isengesho. Uwiteka Imana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo, Imana y'abakwizera twese, icyubahiro no guhimbazwa bibe ibyawe Data. Tugushimiye ibambe n'imbabazi uhora utugirira twebwe abana bawe bahora bagucumuraho uko bukeye n'uko bwije, kandi tukwinginga ngo udukure mu mutima wanduye maze uturemo mu mutima mushya. Mutima wanga icyaha kuko igihe kiri bugufi, ntazongere kubaho imbabazi kubanga kwihana n'abakerenza imbabazi. Dushoboza uyu munsi igihe utwongereye kurama ku isi tugikoreshe neza. Tugushimiye kandi amagambo ushimye ko atambuka mu matwi yacu, utwoherereza umwuka wawe wera aduhe kuyasobanukirwa byimbitse. Mu gitabo cy'Umubwiriza igice cya 1 ku murongo waho wa 9, Salomo yaranditse ati ibyahozeho nibyo bizongera kubaho, kandi ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa, nta cyadutse munsi y'ijuru. Umuhanuzi Ezekiyeli wamuhaye iyerekwa y'ibigutera gufuha mu gice cyawo cya 8:14, ngo maze njyana ku rugi rw'inzu y'Uwiteka ryerekeye ikasikazi, nuko mbona abagore bicaye baborogera Tamusi. Data, duhe kuzirikana ko nta cyadutse munsi y'ijuru, kandi ibyahozeho ibyakozwe ari byo bizongera gukorwa, ndetse n'ibyahoze ari byo bizongera guhoraho, bizongera kubaho, bityo tubashe kumenya no kugenzura ibihe turimo. Dushoboze twange ibibi kandi dukore abandi tugundire ibyiza. Mwami Yesu, dushoboze kwitandukanya ku bwawe, turwanye Satani kuko azaduhunga, maze tukwegere kuko nawe uzatwegera. Kurimbuka kuri hafi gutungura abatubaha Imana, uduhe kwitegura kugira ngo tuzazarimburanwa nabo. Turinde kwinangira umutima, ahubwo ijambo ryawe turibikire mu mitima yacu kutagucumuraho. Hamwe n'ibyo tutagejeje intekerezo kandi byari ingenzi byose, ni mu izina ryawe rya Yesu Kristo tubisenze kandi twizeye ko ibyo bibonye. Urakoze Data. Amen.